He's one of our Mr. Gitumo. Mr. Gitumo, one more time, yitwa Bakti. Hey. One of the swagger boy in Kigali, one of the swagger artists, one of the swagger journalist number one, Mr. Gitumo, one more time. Girango n'abantu benshi mwakunze uyu mutipe Mr. Gitumo one more time. Abantu mwese mwakunze Gitumo z'uyu mutipe cyane ndabizi ko muri benshi cyane aho kuri ubu ngubu uyu mutipe hey man akoze agashyi Kigali my friend man akoze agashyi Kigali nongere mbisubiremo nabisubiramo inshuro igihumbi. The swagger artist, the swagger journalist, akoza gashya I Kigali. Man, araba tipe batazi ko man umutipe akoze ubukwe man. Man, umutipe ibintu akoreye I Kigali. Man, reka mbikubwire man, sibyo? Ah, ni birarenze. Umutipe agize gutya. Man, sinzi na wabibonye. Muri limousine ifite metero enye mutipe rwose agira gutya harya ni metero enye ni metero eshanu agize gutya yemeza abanyakigali akora ubukwe burenze bari bereye muri convention center amafaranga ariho mu gihe baroki bavuga ngo nta gikwe ngo nta kingono mana umutipe agize gutya yemeza abantu bivuge no mwijwi seri gufi cyane umutipe agize gutya bari yemeza abantu birenze abantu bavuze bati mbega umutipe ufite amafaranga mwoka agira imana mwe za convention center zacyo abamotari barahurura Mbere ko nkugezaho iyi nkuru nziza cyane kuri Back Team mwese mwamukunze cyane reka mbaze nkwibutse ko nitwa Shadow iyi ni Shadow 250 TV ugenda ukurikira umunsi ku munsi ugenda ukurikira ibiganiro byacu day by day hanyuma babwire ko mbakunda cyane reka mbaze nkurarikire ubanze ukande subscribe kuri subscribe like share comment ndetse nako kantu k'inzogera kari ku ruhande kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru ujye ugenda uzibona day by day kandi nkomeze kubashimira cyane mwese mukomeza kudukurikira cyangwa se mwese mukomeza gukurikira inkuru za Shadow 250 TV hanyuma uyu mutipe man ibinakoze sasa muri Kigali n'umunyamakuru yitwa Nkubiri Gerard Innocent Junior uzwi ku izina rya Bakti aho yakoze ubukwe hanyuma aza kuza kuba yasezerana imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko niba umukobwa arya yitwa Ngukira ni Gerardina ninde mana izina ryenda ryibagiwe wallahi gusubona ko ari ubukwe bwateguwe fresh umutipe agira gutya ajya imbere y'amategeko hanyuma aza kuza kuba yanasezerana imbere y'Imana n'ubukwe bwitabiriwe n'abantu bakeya cyane gusa mani hari benshi bagize nyine ngo ni ugutwika ngo ni ibiki n'ibiki kuko nta nubwo ari n'abantu benshi baba bavuze gutya ngo Bakti ngo yakoze ubukwe cyangwa se ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye nk'uko ari umustari bya bindi n'ababwiye narabwiye ngo ibi bintu baroki bakoze abantu baravuga ngo ubukwe banaragenda mu itangazamakuru n'abapampe baremeza ngo n'ubukwe ngo n'ubukwe mani ibintu biraza ku affectinga mani industry yacu mani sibyo biraza ku affectinga birenze reba Bakti yakoze ubukwe ariko hari benshi bavuze ngo nagatwiko abantu bose bagize ngo nagatwiko nabikugeje nkusesengura ibintu Rocky yakoze ndakubwira ngo umuhanzi agiye kujya avuga ati rwose nkoze impanuka imodoka irangushije bavuge batese kandi yaguye wenda muri borodire nta kintu imodoka yangiritseho cyane urumva ubyumve neza inyura bwenge nta kintu imodoka yabaye yararimo hanyuma ikoze impanuka nta kintu abaye
nta nubwo agiye no ku bitaro bya bidavuga ngo akomeretse nyine ngo nta nubwo ngo yakomeretse ngo cyane urumva ngo yakomeretse byoroheje abantu bavuze bati mani akanaga twiko kugira ngo ibinyamakuru bimwandikeho yongerage mu matwi y'abantu bakajya kugereranya igiciro cya femu n'amafaranga ribuze kuza kuba yakoresha iyo modoka urumva neza already yageze mu nyamakuru byinshi bijya bitandukanye byamwanditse wenda tuvuge wenda ni umuhanzi JY wenda sibyo wenda ni izina mfaye kwihimbira nta muhanzi witwa JY ndakeka uri mu Rwanda cyangwa niyo yaba ari umwandagarundi ntawe JY wenda akoze ni cyamamare hano mu Rwanda agize gutya panza gatwiko akoze impanuka n'ibiki abantu bakabibona bati naga twiko nyine ashaka kwamamara mani ibinyamakuru byandike imodoka yajyana mu igaraje amaze kwandika yageze mu matwi y'abantu nta kiguzi cya femu gihari nta bamiliyoni agura femu cyangwa se nibiki cyangwa se mani brand sibyo nta muntu ushobora kugura brand abantu bakavuga bati rwose aka naga twiko ni kimwe rero n'ibintu bibaye kuri Bakti hashize iminsi igera muri itatu cyangwa se ibiri umutipe akoze ubukwe uyu mutipe na ibinyamakuru nk'uko mubizi barandika bakandika umunyamakuru akoze ubukwe bimeze gutya ndakeka ko ibintu byabaye kuri Bakti bagize gutya bifata nk'ibya Rocky n'ugutwika mana abantu benshi n'ugutwika ubona ko ibintu byitwa agatwiko bimaze kugira bikabyafectinga industry ya entertainment mu Rwanda rukagiye hariya gutya na gutya badefisite gutya na gutya nabyo bakabyita agatwiko mani ni ibintu mwibuka cyane ibi bintu by'ababakti ni umustari nta binyamakuru byamwanditse n'abari kubimenya bose bari kuvuga ngo ni agatwiko ariko bakti akavuga ati ni gute abantu bavuga ngo ni agatwiko nindo kinisha idarapo ry'u Rwanda agende afate ku idarapo hanyuma haze kuza kuba yarahira ndakeka ko nta filimu zabona abantu bari gukina bagiye gukinisha idarapo ry'u Rwanda ngo nuko ngo bari gukina filime ngo nuko ngo bari mu ndirimbo bajya mu ndirimbo ibintu biba ari real bakabishyira mu ndirimbo ari real nta muntu ukinisha idarapo ry'igihugu nta muntu ukinisha umuyobozi ngo abe yamushyira hariya ngo abe yafata ku idarapo hanyuma aze kuza kumanika akaboko ati njyewe wenda kanaka Bosco wenda agira ati njyewe nkurikiye Jean Bosco umuyobozi w'umurenge cyangwa se executive w'umurenge witwa gutya na gutya nsezeranije nkubiri Gerard Junior musezeranije n'umukobwa witwa wenda Geraldine imbere y'Imana n'amategeko ati ndabyemeye wenda yunga na amagambo nivugiye ariko byumve nyina ari amagambo bavuga cyangwa se bakti abe yajya imbere afate ku idarapo umukobwa afate ku idarapo ati njyewe kanaka Geraldine nemeye ko mbera umugore bakti Geraldine nkubiri bakti mubera umugore hanyuma nyine nkemera ko tuzabyarana n'ibiki ibintu byose na bakti buryo agenda bivuga akavuga ati ntabwo ajya guki cyangwa se ngo ujye wajya imbere y'Imana uri gukina filime ntabwo bibaho abantu rero benshi babifashe nk'agatwiko kandi nyamaze ni ibintu birure nta n'abantu babyandi ngira ngo ni ikinyamakuru kimwe ntagiye kuvuga nabonye cyabyanditseho gusa kimwe nta kindi kinyamakuru nabonye cyabe kuko benshi babifashe nk'agatwika ibintu bya Rocky byagize impact nyinshi cyane kuko ni abantu bagize gutya wahamagara Rocky akavuga ati nakoze ubukwe ni ubukwe nakoze n'umukobwa ubwe akabyiyemerera abapampe be bakajya mu inyamakuru akavuga bati ni ubukwe nyuma bigize kugaragara ko ari agatwiko k'indirimbo batwikiraga ngo barebe ko byaba nk'ibya Meddy ikaba yagira miliyoni so ni ibintu nababwiye bishobora kuzagira impact muri entertainment yacu kuri ubu ngubu aho umuntu agiye kujya avuga ati njyewe mani napfushije umuntu umuryango abantu ntibabyemere bati ashaka kugira ngo nyine ngo yandike mu binyamakuru byinshi bijye bitandukanye abantu aho abantu bagira gutya bakavuga bati
Davis ni kuba yagira gutye kuba bafungwa ni diru bateguye ni gute umuntu akina na RIB ngira ngo nabanyamakuru benshi cyangwa se nabantu benshi nyine bagenda bandika ugasanga nyine bagenda bavuga batabantu bashakaga gutwika no kugira gute hanyuma reka ndekera hanga ndabakunda cyane niba utarakanze subscribe ukande subscribe like share comment kugira ngo nitujye dushyire inkuru giye duzibona umunsi ku munsi hanyuma ndabakunda nitwa Shadow gusa ibintu mbabwiye rwose nuko nguko bimeze bakti mumago baktu ubukwe buhenze muri limousine rwose Kigali yagize gutya arayitwika ewe we ndabakunda cyane uwiteka akomeza barinde kandi akomeza bahamagara mazima ciao.